Murera we yewe Murera iri mu maraso yacu Murera we yewe Murera. Tugusanze hano kuri stade Amahoro wari witeguye kureba ikipe yawe ya Rayon Sport, waje ubyiteguye, ese wabonaga uko wabonye umukino? Tangira ubwira ukuntu wabonye umukino mbere ya byose. Mbere na mbere ukuntu twiteguye uno mukino nk'abakunzi ba Rayon Sport cyangwa se nk'abakunzi b'umupira w'amaguru mu bisanzwe, twiteguye kubona umukino uryoshye kandi twanawubonye. Ikipe ya Yanga ni ikipe nkuru, twese turayizi. Rero ibibaye muri uno mukino ntabwo ari ibintu bitunguranye, kuko nubwo yari umunsi w'igikundiro, yari umunsi wo kwishimira ikipe abareyo bafite ndetse n'ikipe abanyarwanda bafite izabahagarara mu mikino ya CAF Confederations Cup. Rayon Sport ni ikipe twiyeretse uko ihagaze, yego ntabwo ari ikipe mbi, igomba gukosoramo amakosa make na make, bityo ikazaba ikipe nziza izaduhagarara neza mu mikino ya CAF Confederations Cup. Ukurikije uko warebaga abakinnyi ba Rayon Sport, ni hehe wabonye hari intege nkeya umutoza agomba guhindura, cyangwa se ni iki yahindura ku mikinire yarafite? Rayon Sport ntabwo ari uko ifite abakinnyi babi, ahubwo ikibazo kiri ntabwo yari yamenya ngo ni bande babanzamo, ni bande beza mfite. Rero niya nakomeza gukina imikino myinshi na shampiyona igiye gutangira, azagenda abonera inapu nziza imukwiriye, kuko nka ramprosoma akoze nubwo arizo zibonetsemo ikindi gitego cya nyuma cya gatatu, ariko ni ramprosoma zigaragaje imbaraga nyinshi cyane. Umukinnyi nka Aziz Basane agaragaje umuvuduko abakinnyi babiri babanjemo, uriya Shadrack Bingbero na Imana Yves batigeze bagaragaza. Sofa nakomeza gukinisha ekipe yiwe azagenda amenya ni bande beza mfite bo kubanzamo, ni bande mfite bo kubanza hanze. Kuri wowe nyine ukurikije uko warebaga umupira, uvuze uburyo ko umutoza nta kibazo afite, yabonye amakosa. Wowe nk'umusesenguzi, tuve ku mufana wa Rayon Sport tujye mu gusesenguzi, nk'umufana wareberaga ikipe, wareberaga muri rusange umukino muri rusange, dutangariza uko wabibonye wowe nk'umusesenguzi. Ikosa rya mbere nabonye ni mu izamu twari dufitemo ikibazo, ariko badutangarije umuzamu mushyashya Pavel Nzira ni umuzamu mwiza, yatwaye shampiyona y'ubushize atwara ndetse n'igikombe cy'amahoro. Urumva ni umuzamu mwiza umenyereye ino shampiyona y'u Rwanda. Ikindi kibazo nabonaga yari kuri atake uno Habimana Yves yari umwataka na Bingbero yari umwataka. Sofa nta n'umwe washakaga kujya gukorera undi, bose bagendaga bahekeranye. Ariko ramprosoma yakoze yo gukuramo Habimana Yves akazanamo uriya mwana Cindy Jesus, wabonye ko byahise bituma uriya Bingbero atangira gukoramo gake gake. Sofa aho hantu niho habiri nagerageje kubona amakosa. Na Abedi nawe nubwo ari umukinnyi mwiza, yatinze kwinjira mu mukino. Iyo yinjira mu mukino hakiri kare twari kuba twabonye ibintu byiza bitandukanye n'ibyo tubonye. Ubutumwa wagenera abafana ba Rayon Sport? Abafana ba Rayon Sport cyo nabagenera, ntibacike intege, ntago ikipe yabo ari ikipe mbi, ntibacike intege, bakomerezaho ubwitabire bwabo bwiyongere, imifanire yabo bagaragaje yo kudacika intege bakaguma mu mukino, nawe bazayikomeze. Bityo Singida batomboye ntago ari ikipe ikomeye kurusha ino Yanga. Singida iri munsi ya Yanga. Ikintu wamenye kuri iriya Singida, umukinnyi urimo byibuze babasha kumenya ni Charles Bare wanyuze muri ino Rayon Sport. Sofa abafana ba Rayon Sport ntibacike intege, bafite ikipe nziza, bakomerezaho, ibintu bizagenda neza. Urakoze cyane ku busesenguzi bwawe, Uwizeye Roger. Urakoze cyane.